Abakristo bibumbiye mu ihuriro ry'amadini n'amatorero mu murenge wa Fumbwe mu karere ka Rwamagana bashima igiterane cyateguwe n'iri huriro kigamije kurwanya ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge, gukangurira ingo zibana, kubaka umuryango utekanye ndetse n'ibindi. Bavuga ko inyigisho bahawe zongeye kubakangura, bakaba basaba n'abandi kwigiraho uburyo baba abakristo bazima birinda ibyaha. Umugore w'umukristo akwiye kugira indangagaciro na kirazira, akwiye kubaha umugabo, akwiye kubaha umuryango muri rusange, umuryango yashatsemo, akubaha n'abana. Niyo ubaha umuryango yashatsemo, akubaha umugabo we, bizatuma n'umuryango ari bo bana babakomokaho bagira uburere bwiza. Icyo bidufasha, hari abantu benshi baba baragiye baraheranwe n'agahinda, bakabura ahantu bumvira ijambo ry'Imana kubera izi nsengero zagiye zifungwa, ariko iyo bumvishe nk'ibi biganiro barahinduka, umutima wabo bagahinduka, mu bwenge bwabo bagahinduka, ndetse hari n'abiyemeza bakagira intego muri bo, bakavuga batari koko ko ibintu twakoraga sibyo. Umukristo mwiza akwiye kubaha umugabo, umugore w'umukristo mwiza akwiye kubaha Imana. Iyo wubashye Imana kenshi izo nshingano zose ugomba kuzikurikiza. Umukristo bundi akwiye icyambere, akwiye kwitandukanya, icyambere akwiye kubaka umuryango neza, akaba intangarugero mu bandi bagabo batari abakristo. Abana be bakiga, agatanga mitiberi, akagira umutekano we, ndetse ugasanga rwose yunze ubumwe n'umudamu we. Pasitoro Mutokambari Jean Baptiste, umupasitoro mu itorero ry'Abangirikani mu Rwanda, akaba ari nawe umuyobozi w'ihuriro ry'amadini n'amatorero mu murenge wa Fumbwe, avuga ko bateguye iki giterane kugira ngo abantu bahinduke, birinde ibiyobyabwenge, bubake umuryango muzima. Akaba atanga ubutumwa ku banyarwanda bw'uko bakwiye kwitwara. Twagiteguye kigamije kurwanya ibiyobyabwenge, kubera ko aka gace turimo karimo ikibazo cy'ibiyobyabwenge, cy'inzoga z'inkorano, kubera n'amatorero n'insengero z'amatorero yacu zifunze, byatumye abanyamatorero benshi biroha muri ibyo biyobyabwenge. Iki giterane rero kikaba kigamije gukura abo bantu muri ibyo biyobyabwenge. Abakristo turabamenyesha ko kimwe nuko bakwiriye kwirinda ibiyobyabwenge, ntibirohe mu biyobyabwenge, kuko iyo umuntu yagiye mu biyobyabwenge ntashobora kugera ku iterambere. Icya kabiri, ubutumwa duha abakristo bacu ndetse n'abaturage muri rusange, nuko bakwiriye kwimakaza ihame ry'uburinganire, bagasobanukirwa uburinganire ubwo ari bwo, bakareka ihangana rigaragara mu ngo, ahubwo bagasenyera umugozi umwe, ingo zabo zigatera imbere. Kagaba Herve, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyarubuye mu murenge wa Fumbwe, avuga ko abanyamadini babunganira mu kwigisha abanyarwanda kugira indangagaciro zikwiye kubafasha kubana neza. Akaba asaba abakristo muri rusange kwigira kuri izi nyigisho bahabwa. Ubutumwa duha abanyamadini nuko uyu munyarwanda tuba turi kumwe nawe, n'igihe ageze iwabo bwa butumwa tumuha nabo bongera bakamusubiriramo, kandi tugafatanyiriza hamwe kugira ngo tufatanye guteza imbere igihugu cyacu. B'abakristo b'abanyarwanda bakarushaho kwibona mu gihugu cyabo, kandi bakabona ibyiza tubabwira ko ari nacyo na pasiteri nacyo abifuriza, kandi nacyo Imana ibifuzaho. Uruhare rw'amadini n'amatorero ni ngombwa mu kubaka umuryango uhamye kandi utekanye. Abanyamadini basabwa kuzuzanya n'inzego z'ibanze mu kuvuguta umuti w'ibibazo byugarije umuryango nyarwanda, hagamijwe ko bikemuka, kuko abaturage benshi babitabira bagiye kumva inyigisho zabo mu nsengero. Abuduru Nyirimana, Izuba Radio TV mu murenge wa Fumbwe mu karere ka Rwamagana.